iri ni ryo turu ryabonetse igiye mwahere mwigisha iryo turu ni ryabonetse none se amafeza atandatu niko yonyine muraho yego yesashiyo ahimbazwe ahimbwa ahimbazwe ngande mutatuye turatura Dia kani gwe kabuno nakagombye gusanga ibintu wabishize ku murongo. Mwamba sirewe. Ibicwa biri hasi. Mwamba herwe. Mwamba sirewe waje turawe ku mabuzi. Iki? Ku maji kiti. Waje turawe ku mabuzi. Ha. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Komo da fatka. Fatka fatka. Haleluya. Ubu ngubu muri aka kanya muri iki gitondo cyujemo umucyo haleluya amen ngiye kumakira nk'abakirisitu banjye cyangwa se abarokore banjye rero ikintu cya mbere mugomba kubabwira cya mbere mugomba gutura muratura gutura si itegeko ariko nyine uratura kuko njye nanakujidora ntabwo nshaka abantu njye baza kuncyuhiriza intebe mana si byo nyamuruka wowe wenda ko nta muntu nyine ufite amafaranga wari buture nk'ibihumbi bitanu magana atatu wowe ufite uruhara nawe kutisaba tuguhe umwana mwana nawe ugomba kuzamo nyine ukuntu ntabwo ushaka abantu ugiye baza kuncyuhiriza intebe si byo reba iyo ndiva wicayeho reba imisego ihagazemo ntabwo ushaka cyangwa umuntu uza kungorora amano si byo mube tayari Mahaguru kerambe je sakare. Baba Yesu ishimira. Izina ke giza. Ila mari ila bago. Tika wati yura. Rebat barobo. Ila mari ila bago. Tika wati yura. Ibinone naki ko dia ko nabonye ari ngetura ngegera uraya saka bari abana amatora kayama paje ni gare abana baraga umugore yankubise tonde ko hano nakurikira cyubugari riko ndo abana baraga ndagasuka niba tajya menye ko muraho yego yesashiyo ahimbazwe ahimbwa ahimbazwe ngande mutatuye turatura dia kani gwe kabuno nakagombye gusanga ibintu wabishize ku murongo mwamba sirewe ibicwa biri hasi mwamba herwe mwamba sirewe waje turawe ku mabuzi iki ku maji kiti waje turawe ku mabuzi turiyo hari mwamba herwe yesu nashimwe ahimba amen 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 nones ndizera ko mwasanye cyo gutura nga vonicare kahe tasuka cyangwa cyangwa
yacazwe umva hejuru nyine yageze ujya kwicara ubona afite gahumuro kabajya ngo kiba cyaje kitoze koromeza banda cyera nuko rero dusanga abantu mutatuye burahiga nako turasigoma nese ubonye ibiceri fata vuga mba sirewe fata mba nibagiwe ubonye ibiceri byanze buriya nese mu rugo burawinyabije warayitetse nk'agatsima ugakata agatsima ukagatandukanya n'isosi ukabizana ujyaho hari icyo bitwaye se amafaranga mugerageze muvugire hasi noneho imana ibiravuze ngo kanirebere mu gitabo ntababeshya imana nababeshya nako kamesire mu hanguru kamesire itonde mbaze ni gese basi makanya ni hanguru kamesire ngende ku kugira ngo kumutumu kanje ni tongi bisazi mu tonde ni vugire hanguru kamesire we imana iravuga ngo muri Matayo 24 umurongo wa 4 igice cya mbere umurongo wa 22 muri Matayo Yakobo noneho imana iravuga ngo ubu tujye kubigendamo vuba Imana iravuga ngo mwicunge kumva noneho Imana iravuga ngo what are you complaining to my guys ngo mugende mu murongo neza bikumva utiba cyo amaturo amatungo mugende no ku mibiri yacu n'umutayicara bahimukira kumva noneho umurongo w'uyu munsi uragira uti se ko mbona mwambaye neza aje ngo twambaye nabi ariko sha ndabavuna umuntu udaheruka gutura mubona umva mubona atambuka noneho wede yakore tubigenze gutyo gute nzanasanga ibintu utabishyize ku murongo ibintu biri ku murongo ta n'aho nabo abakristo banjye bameze neza bazanye amamoto magare nyine amaturo bayitwaje tu nge ni muto mfasha ngo muture umugore aranyuka akwita wambeserewe nge ubwiza ukuri nsanga abo bantu badatura ibintu by'itorero ngiye ku rubaho mpita njya kwiyorera kagatungo gatinya guca ku musigiti oya ka kandi bisiramu banga badakireka ingurube aka ni bagiye kubabwira itorero ryanjye nabo bangira hano harimo abatungu nabo arabara batarimo kubyumva nababonye n'abasenegali abasenegali abatungu ngiye kugusha muri na kugira ngo abana babyumve nanjye nyine mbaca kubyo buri muri avuga bamwe bakamubana mugerageze mu ngurube njye nago nzatunga itorero ry'ingurube aravuze ngo kugira ngo ngurube Dia mau kunum banggana, mujur aja. Ada kerja. Ikan lu bisa ngaji ngaburuge. Ikan lu apa sih? Aja nanya kuat girang bici. Enggak akan nih. Kau apa? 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 Kau apa?
Kristo beza cyambere n'amaturo mu ijuru yego padiri natuye kuna note sendawoze irambe cyere ke sege hagaze nyagasani Yesu nabane namwe kandi namuhorane Bakristu bene data rero uyu munsi mwakoze kuza ikintu cya mbere twabigishije ituro Imana tugomba kuyitura tukayitura ibyiza twakoreye niyo mpamvu uyu munsi hagiye gukurikiraho gutura bwa kabiri Bakristu beza rero mwongere muture Nu, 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 nu,
aya mafeza yose na yanjye nkanwa mu Katify bayoboke besa nakoze cyane ba passport ko nanjye nta mba mutana rongora birabareka nuko muba muhaza padiri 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 soreba aba padiri ninge to ntabwo no kandi naba kandaza muri tuno padi yego yego padi atakatse dawo ko yonyine eh atse dawo ko yonyine ngongoro inkoko aragiye wa mugingi atakora kazira yakareza kwa mbere rakoru bebe nta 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 nta